Ikaze nanone bakunzi banjye. Se buriya wari uzi ko hari ibiryo rimwe na rimwe ushobora kurya cyangwa se ushobora kuba ukunda, ariko ugasanga rimwe na rimwe ntubikoresha cyangwa se ntubirya kubera bitewe n'uburyo byateguwemo? Ese wari uzi ko nanone buriya biterwa n'ibyo wabijyanishije nabyo? Abantu benshi ntabwo bazi rino banga, bazi ko ibiryo uko wabiteka kose bishobora kuryohera, cyangwa se kubera ko uzi kubiteka bishobora kuba biryoshye. Ahubwo nanone burya ibanga riba, ese ubundi ibyo biryo bijyanishije n'iki? Hari ibintu byinshi tujyanisha mu by'ukuri dukwiye kujyana, ugasanga nta handi urarya ukarara wabyimbuye mu nda, ahandi urarya ugasanga ukumva nyine ucitse intege muri we kandi gishonje, ukumva urahaze kandi ushonje. Ibyo ntibijya bikubaho. Turebe nk'urugero ku bugari. Wari warya ubugari ubundi ukumva uracyakeneye kurya, ariko ukumva muri wowe wabuhaze nyine, ukumva ntiburi kugenda cyangwa se ugiye kubugarura. Ibyo ndakeka bijya bikubaho. Ese wari uzi impamvu? Dore impamvu ni iyi ngiyi. Kora subscribe, ukande like, ukore share, ushyiremo na comment, tujye tubana hano hantu. Uyu munsi nabahitiyemo rero iri funguro nk'uko muri kubibona, nabahitiyemo ifunguro ry'ubugari. Ariko tukibaza ngo kubera iki abantu bamwe na bamwe barya ubugari bakumva icyo bita gusema, kumva baragusemye. Ubundi banga ni irihe? Biterwa n'iki? Ni gute wateka ubugari kugira ngo uburye wumva ugifite apeti yo kurya? Ese iryo banga wari urizi? Dore ibanga ni iri ngiri rero. Icya mbere, uburyo butetsemo. Icya kabiri, icyo wabijyanishije. Nk'uko mwabonye kuri ipura, muri kubibona, abona ko ipura ijyanye hariho agasombe, hariho agasosi k'inyanya, hariho udushyimbo, murabona n'agakoko rwose uburyo kokeje kameze neza. Ibintu rero uburyo wabiteguyemo cyangwa se uburyo wabijyanishije biri mu bintu bizagutera apeti, ukumva utari guhaga cyangwa se ukumva muri make cyakeneye kurya, ukumva cyashaka byinshi kugeza wumva ko uhaze, apana guhaga mu nda ariko ukumva ntuhaze, guhaga kuri roho ariko ukumva mu nda ntuhaze. Ibyo bintu bijya bitubaho abantu benshi. Rero dore ubundi ubugari uburyo ugomba kubutekamo. Murabizi ko ubugari ukuntu bukorwa, buriya iriya myumbati barayifata bakayihunika, bakayibutsa, bakayishyira mu mazi, buriya muri yo iragenda igaforoma ibintu bya gaze. So, noneho uko watetse bwa bugari, rimwe na rimwe abantu benshi barateka ubugari ugasanga kimeze nk'ibuye. Buriya bugari ntabwo buba buhiye. Ubugari buba buhiye neza, bugomba kuba bworoshye, kandi ikindi uburyo wagiye ubutekamo nabyo biri mu bintu bishobora gutuma bushobora kudashya, sibyo? Rero niba ushaka ko tubana, kora subscribe, ukore kuri like, ubundi ujye no muri comment ubwire ngo uzatwereke ukuntu ubugari buteka. Murabibona rwose akanyama, agasumbe, wow! Ese ntimubona ko biryoshye? Wifuza kubana nanjye, kora subscribe. Ciao.